mfite urubavu rwanjye ndi urubavu rwanjye rero rivavu shari uko byagenda kose azaba aramaze kudukonfirima iyo tugeze mu gihe cyo gutera kabare cyangwa cyo kubaka urugo nabashakanye arambira ngo ni impene kirambabaza iyo ntunamye se numva mbabara munda umugabo wanjye areba amaprono hari indirimbo za Bruce Melody yabonye ngo abona Shadibu ngo ahenye kuri televiziyo ngo ubwo nanjye bambwira ngo mpene nka kuri Shadibu ngo yabaga hene none se wagiye uhena nyine nawe ukabyiguga hene urya ako ibyo ni ibintu byumvikana umuntu w'umugabo hava akagera Perezida yivuze neza ngo ni intare iyoboye izindi ntare n'umuntu rero umugabo mu rugo rwe kenshi na kenshi aba ari intare mu rugo rwe ndi ku ruhande rwanjye ngewe nyine nk'umuntu wize ibyo amategeko nzi neza ko ubukano kanya Platini yishimye kubera iki yishimye ashimishijwe nuko yanzuye batazayipasuramo kabiri gusira kesi ya Platini ukuntu imeze yego nuvuga ngo igihe bashakaga guhabwa gatanya mu gihe gishize bakagera aho mbese ntibayihabwe mbese bakanga kubikora kuko bari kuhita bapasura ariko haje itegeko kandi wumva itegeko ukuntu rivuga Yes, rekano nyine basuze nze mbifurize gukomeza kuvuga neza wa muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo mukomeze mugire ibihe byiza kandi muhahe muronke mu byo mukora byose mbona no kugira ngo susuze abantu bari mu Rwanda twiboho dukorera dusuze abantu bari mu bigo bitandukanye bihana imbibi n'u Rwanda dusuhuza abantu bari mu bice bya diaspora yo vuze diaspora mvuga abantu bari muri za Canada dufite abakunzi benshi hari abantu bari muri za South Africa naho dufite abantu benshi tutibagiwe n'abarundi abashingana harya n'abashingana he n'abagabo abakenyezi n'abagore abashingana n'abagabo dufite abafana benshi cyane ndetse tubabwira ngo utubifurije gukomeza ramwe kugira ibihe byiza mu byo umukora byose uyu munsi dufite umutumirwa mushyashya kuri televiziyo yacu n'ubwo tujye gukorana ikasangwa n'inshuti yanjye yitwa Dr. M Dr. M Official TV Official Ndaje berega papa Shako kanu tagashyizeho na bari gukunda Se kanu kaka official kuki mugabo umweze mwakarwanje Se officier Wine biri ofi ni kintu kiri official ni kintu se nakivuga gute mu kinyarwanda sinzi n'uburyo nabivuga Officier Tuvuge wenda nk'imodoka nk'inkuru iri official ni inkuru nyine yikitegerereza yo mu bitabo biva kuri office officier urumva niyo mu bitabo nyine irenze nsize kuri abivuga mu kinyarwanda nakana abantu bagomba kwihariraho nakana kumwihariko tu rero ku machannels yewe nayo muri Amerika barabigira kumva ngo wenda ngo Maybach Music Entertainment official bakaita bakarezaho cyase official video yego video officiel ibintu nk'ibyo ngibyo umuntu aramutsa kwitege cyangwa se umuntu aramutsa kubonye ni umuje n'utuje uje n'ubona rwose kukaba ordinary kekeza rwose ubona ko yambaye ibintu biri simple cyane rwose kandi biri classic cyane ubu ni Dr. M ni muntu ki ya Dr. M muri rusange nagiye ku vagumo mizi ngo mve imuzi izina ryanje Dr. M ni music doctor yego cyo ni kimwe mu production ndiga ndiga muri kaminuza nkaba nkora mbese ndo mu tutraf yego kuri ino channel fite YouTube channel nkora indirimbo nkora ama video ndiga Man, ni byinshi cyane. Ndumutu trafo mbese muri makeya. Ubu nizarangira ibintu byivaza ugasanga ubuzi cyutora n'icyureka. Oya,
ibyo nabyo ndabizi buriya umuntu dafite amahitamo y'ikintu kimwe kenshi na kenshi bikunze kumunanira ko baravanga imirimo ibiri yananiye impyisi ariko nje imirimo nkora yose ishingira ku kintu kimwe ishingira ku muziki yego wenda kubyo nigaho niga ku by'amategeko niga amategeko ariko kubyo nkora ni ibintu byose bishingira ku muziki cano nijyanye n'umuziki production ni umuziki gukorera abandi cano byose bese ni biri muri kategori imwe mbese muri make ni entertainment muri rusangi yewe nabirabye ubu lawyer nabyo ni entertainment kuko abane bakoze icyayi abane bakoze icyaha nuvuga ngo byanze bikunze barampamagara ntaga ari njye ubashaka nuko mpamagara nge nkaza nkamuburanira nabikemura nabyo bikajya ku mbuga nkoranyambaga sometimes nkabona nayipostinga kuri ntuza yanjye kurumva ndabura umwaka umwe ahagari kera cyane nejo bundi bivuga ngo akazi kuburesha kuba n'uyu munsi wagakora mu gihe kiri no kubyiga oya ntago byemewe tarahabwa impamba bishobozi ntago byemewe gusa ariko wakwiga nk'inuza iki nka kese y'umuntu wayigaho ukayimwiga cyangwa tuvuge wenda nkawe gutya turi inshuti ufite wenda nka nk'umuntu wenda w'umuvandimwe wawe cyangwa se w'umuntu inshuti yawe ufite icyo kibazo ushobora kuza nka soma dosiye ye ngiye nkamwigira urubanza ndangiza kumwigira ariko nkamubwira ati ugomba gushaka umwavu kugenda kuvugira ibi ngibi nakubwiye yego nge namwigira nyine urubanza rwose nkanarurangiza agashaka umwavoka ubyemewe n'amategeko ugenda agahagarara imbere y'urukiko asubira mu byamindi na mwigi tutuno ariko tuba turenze so mu misiri imbere nzaya hari nka za kesi nyamona muri showbiz z'abantu bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye zankuhamagara kugira ngo tuganire ndo tugarize cy'amategeko bivugaho iki kidore ko n'uyu munsi ariho kesi nabonye ya platini ira ya platini ira ya ibindi bindi wabimenye nabimenye gusa byanci yamahushuka gusira kesi ya platini ukuntu imeze yego ikintu nge nayivugaho nuvuga ngo igihe bashakaga guhabwa gatanya mu gihe gishize bakageraho mbese ntibayihabwe mbese bakanga kubikora kuko bari kuhita bapasura ariko haje itegeko kandi wumva itegeko ukuntu rivuga igihe ryasohorewe igihe ryandikiweho n'umukono ubwo ryubahirizwa nicyo gihe ritangira kubahirizwa ako kantu rikorewe nawe platini yahise avuga ati aha hano barantabaye tu aha baranabaye inzu yanjye ndayigumana tu urumva ahita avuga ati tugende noneho tugende tujye mu mategeko rero kuko nta myaka itanu kuko itegeko rivuga ko mu gihe muzabana n'umugore mutarengeje imyaka itanu igihe bazajya bajya kubacira urubanza rwerekeranye na divorce bagomba kureba mbese urukiko rugomba guca urubanza niba imitungo muzayigabana cyangwa mutazayigabana urumva icyo gihe kuri platini yungutse nyine cyangwa se yagize amahirwe kubera ko ikosa ryabayeho wenda singiye kuvuga byinshi kuri iyo kesi ariko ikosa ryabayeho kuri iyo kesi nuriya washa uva yamushatse afite umwana mu nda ye yanga no kumubwira ikintu cyo kuvuga abantu banga kuvuga kandi kuvuga ni byiza buriya nabimubwira baravuga ati tubikavaringe ntaribi utazaneza abantu ngo umwana si uwanjye urumva kubera ko yabimenye mbere nawe ntashaka kwisebya akavuga ati nzamurera nawe ntazabimenye umwana n'ubwite ntazabimenye byarangiye twe kwiteza abantu reka birangirira hano ubundi nzakubyaza n'abandi ntacyo bintwaye kandi umwana ni umugisha nta nicyo bitwaye nta nicyo byari kuba bitwaye ariko kuko yamuhishe akaba ari ubyivumburira byahise bimutera ikibazo nyine vuba atarambeshya buri kintu cyo kubeshya ni ikintu gikomeye cyane bituma icyizere cyose gitakara urumva rero niyo mpamvu yahise avuga ati mva twanatandukana bibaye ngombwa ariko nyuma agera aho abonye biri kugira saga nyinshi arabicecekesha arabihosha bigera aho birarangira none numvishe ngo byongeye birazuka aranabyihakanira kuri twitter zidukura yabonye kuri twitter ariko ujya bizana imibiri avuga ati ngo wapiga ibyo birugo ntabihari ngo n'ibiki n'ubundi ku ruhande rwanjye njyewe nyine nk'umuntu wize ibintu by'amategeko nzi neza ko ubu kano kanya platini yishimye kubera iki yishimye ashimishijwe n'uko yanzuye batazayipasuramo kabiri kandi amategeko yaza ko wenda aya mbere yo byari ugupasura mu byanze bikunze yaba kubeshyera yaba atakubeshyera ariko hano icyaha kiragaragara ko kiri giherereye ku mugore kuko niwe wazanye uwo mwana akanabyiyemerera ko umwana atari wa platini bakorana na bya bindi ngo bya DNA n'ibiki n'ibiki bagasanga nyine nta kintu kirimo n'iki bagasanga umwana we atari uwe n'ibiki nyine ni byinshi mbona ashaka kwinjiramo ntabwo nkunda amatiku urumva
rero muri iyi minsi nibwo bongeye bazurira kesi sasa ngo yamushatse kumujyana ngo mu rukiko rw'iyo ngiyo hirya ngo nyine ngo ko nta gupasura guhari urumva ku ruhande rwe na mahoro kwa Platine ku ruhande rw'umugore ariko harimo ikibazo nubwo bimeze yego nakwako kanuka ariko kugira ngo tumenye icy'amategekano bivugaho cyane cyane ko nange nise mbasha guprofita umuntu wabyize cyangwa se nk'umuntu ubizoberewemo mu by'amategeko ejo bundi shaka kugira ngo tuvuge kuri kesi numvishe yazutse y'umuntu witwa Vava cyangwa se dore imbogo niko bamwita kuri izi mbuga dukoresha aho wazanye kesi ndetse nakomeye cyane abantu batari bazi uvuga yuko yaje abeshya abanyarwanda yiyambi kuri hari ikirura ndetse ababwira yuko na mwana agenetse atararyama n'umugabo we wese ndetse wowe nyuma niba mwaje kugirana kabazo ugaruka ukora icyo bita ngo nukumena umuceri ugakuvuga yuko irusizi wabo harya ni rusizi cyane ni nyamasheke nyamasheke ubuvuga yuko afite abana babiri umwe afite imyaka 10 undi afite imyaka 7 ngo ndetse bariyo kandi batunzwe naki na mukecuru we ndagera ngo tubyoroshye sibyo buryo tujye kugira n'iki kintu cyabaye kamanze ngira uko mbivuga moto ngira ngo twasabanye imbabazi byararangiye iyo mbese ni kesi yahise sibyo yarambwiye ati sinkeneye kumva iyi kesi yongera kugaruka ku mbuga ndamwaye ndamwemerera kuko atari iyo kesi ni kesi itari itamuvuga neza nyine icyo gihe rero iyo umuntu agusabye ngo ibi bintu sinshaka kuzongera kubyumva rwose ugomba kubyubahiriza kuvuga ati ntago ngire kongera kuvuga ibintu bitubinteranya nawe kandi twariyunze byararangiye ibyo rero byararangiye bishyiriye akadomo uko babyumvise uko babyumvise nta nyongera mfite ikibazo rero cyaje kubaho nuko mwatangiye inkuru cyangwa se inkuru yanyu y'urukundo yasaga nkaho igoye cyangwa se muvuga ko mwana nawe mu buzima busa nkaho bunagoye cyane ukwera ko ngo yahuye nawe nguri umuhanzi ngo umusaba korabo ubwita nuko nawe yari umuhanzi ukizamuka kandi ukeneye kugira ngo agire izina rero ngo bikarangira ngo urimo kumukoresha cyane kurusha uko wagukoresha mujyane cyane ko wewe wamusaba kugira ngo ajye muri video yawe kugira ngo iryohe inagire na popularity cyangwa se audience y'abantu wowe ngo ukamuprofita kandi atari kugo profitaho ndetse biza kurangira ngo mushaka kubimushoramo cyane ukuntu byatangiye we bwite nako but niwe wabitangije ubundi arimo ambwira ati mukorera indirimbo ya FPR urumva ndahimwemerera ndavuga ati nta kibazo reka nyimukore twari gukora ari yindi yitwa Paul Kagame nge nahise mwemerera yitwa FPR ambwira ati ndirimbira muri koko nati ngomba kugukorera nanjye iyanjye ku giti cyanjye ubwo ni indirimbo ebyiri ubwo hari imwe ya bakti hari n'imwe yanjye nge nkwemereye hari niyo ngiyo koko nati yanjye ugiye kuririmbamo ahiririmbamo koko nati ndamuherekeza ndanamutegera n'iki twara nimero turavugana arambwira ati ndashaka ko tuyipromoting ira ndirimbo ndavuga ati naribi iyo ya koko nati niyo twari twatangiriyeho izindi zitarangira arambwira ati tuzasohora mu byo mu kwa gatanu ubwo amatora azaba yegereje ya iyo ndirimbo turayisohora ya koko nati tuyikorera video nibwo twese tujya gukora ikiganiro kwa bakti ari nawe umwihamagariye buriya yarabwihamagaye ambwira ati ndashaka gukora ikiganiro araza bakora ikiganiro cya mbere ahita ambwira ati ngwino dukore icya kabiri uri kwamamaza iyo ndirimbo yawe yego ya tubikora gutyo gusa ariko nyine ansaba ko tuzanye tuvuga ko dukundana kugira ngo bigende neza mbese urumva buretse ansaba ko tuvugana nyine mw'ubwo buryo dukundana kugira ngo ibintu bigende neza ya ndaza bakti nyira bitubazaho ese murakundana naramubwira ati yewe biri muri process ntaribe ku munsi wa mbere ryo jambo navuze ugendere mu interview ya mbere kwa bakti nicyo kintu navuze cya mbere nivuga ngo mbere byatangiye ari agatwiko gusa nyine byaje kuza kwa kundi uhora n'umuntu iyo uhora wikubonaho n'umuntu byanze bikunze muragera mu gahuza nyuma rero twaje gukundana byanyabyo bitari iby'agatwiko ndamukunda nawe arankunda urumva dukomeza nk'uko abantu bakomeza kubimubaza bakanamusaba ko tuzana tukajyana ya tukakorana ibiganiro nyine bitandukanye gusa abantu baza gukomeza noneho bavuga ati ngo ya Dr. Emma arakubeshya urumva sinzi icyo bashingiragaho njyewe ngo Dr. Emma arakubeshya ngo wapi ngo ntabwo kini biki ibintu byinshi cyane njye nkasubiza nti abo bavuga ibyo bashaka
kandi umufana hari abaturiye bavuye gusenga hari abaturiye bavuye musigiti hari abaturiye bavuye gusambana hari abaturiye bavuye impande zose nyine to urumva buri wese rero araza akahita ashyira komanteri bitewe n'ibyo avuyemo cyangwa n'ibyo wasanzwe atekereza urumva akahita avuga ati ah ndabona ibi naragatwiko ndabona bitazavamo gute utatubereye mu mutima ntago bibaho eh nuko bimeze nyuma bagarutse muri show bizavuga ati rero atura muhungu kuru namubonye abonye ari umuhungu nyine rwa udashobotse ati kudashoboka kwe ati cyambere cyo ni umuntu wifuza kwiberaho nk'abastari kandi ko kuri umuntu aramutse ari ibyo rukiye kunugaragara niki naho nyine uracyari umusore nyine kandi ugaragara neza nyine ugomba kugaragara neza abantu ndetse wabyikuraho ati rwa muhungu kandi nyesha ku muhungu ugize ute ugomba kunshyira mu mago ati rwa muhungu rero wishakira iki amapenzi reka mbyite gutyo ati se murabona uriya muntu koko namushobora ahitazaho ikintu kitwa intonganya muri hagati yanyu nawe biba ikibazo nabwo mwongera mushoka kamera ana kuvuga n'amagambo atari meza icyo gihe nawe urarakara uragaruka gusubiza biriya bintu bihora gutya gutya ejo ngo byagize gutya ejo bikagaruka gutya kandi hazamo kwa amagambo atari meza na dore ko natuze no gutukana kuko ibiki by'abaryaga cyo ubu ngubu yahise yihana yambwiye ko buriya umva atazogera gukora ikintu cyerekeye no gutukana yarabinyemereye kabisa ndamubwira ati icyo kintu cyiza kabisa biranashimishije nanjye urumva ndamubwira ati rero reba n'ubundi urongeye ukoze ibintu bya bindi bya mbere bitana byo bitarashira bya ba Jennifer ndamubwira ati ihangane noneho birangire bishire mu banyarwanda bamenye ko umuntu witwa Vava Sheri wanje urumva ari umuntu witonda ari umuntu utagira amarere ari umuntu muzima ari umuntu nyine mbese w'icyubahiro ibyo ubundi abantu bibagirwa vuba nicyo kintu bakundira yego abantu bibagirwa vuba ngira ngo rewa ngira kesi ya prati tupfuyeho bari baramaze kuyibagirwa sinzi ukuntu bongiye barayibyutse urumva bibagirwa vuba tubita bishira cyo kiza nawe rero agiye gutya akamanza agahunga ibyo bintu bamwitirira byibura nk'amezi atanu nkubwije ukuri abantu bahita babyibagirwa ahubwo bagafatirana ahageze kuko umuntu arahinduka rega umuntu wese ahava akagera ashobora guhinduka mubi cyangwa agahinduka mwiza niho akagira umuntu uvuga ngo kamere ngo kamere ngo ntigihinduka ngo kamere y'umuntu ngo igenda ngaruka apfu reka ubishaka guhinduka urahinduka utabishaka guhinduka ntago wahinduka ese dokita kugihagararo cyawe n'ukuntu ugaragara rwose uri umusirimu uri umujene hajeho n'akantu ko kuba ugiye no kurangiza na kaminuza warebye mu bakobwa bose batuye mu mujyi wa Kigali Vava ari we type yawe ya ibintu byose bigira ikintu kibihuza burya iyi si ukuntu iteye igira ikintu bita magnet niyo mpamvu udashobora gucira hejuru ngo bikomeze hejuru bita bikumanukira urugwasanya makano kubwenge ni magnet nyine yisi nikiteye ni rukuruzi so igihe rero ugenda ugahura n'umuntu bitewe n'uburyo muhuriyemo bitewe n'ikibahuje bigatuma muhuza kuruta na babandi bandi utekereza ko wenda bashobora kuba ari beza kurutaho bo ntihagire ikintu kiguhuza nabo cyatuma unabagirira urukundo urum gusa sheri wanje we mfite impamvu mukunda nyine tu mfite impamvu mukunda nuko nguko bimeze niba atari ibanga ibintu byagukuriye kuri we koko iyo rukuruzi niyo yarabaye ayiho niki iyo nakunze kuvuga ni rukuruzi yerekeranye n'imyambarire ukunda imyambarire ye ukuntu yambarira ukuntu nyine mbese ari umuntu uraho usanzwe urumva udakabije ko giye kuruna itereye ntabwo nkunda ibintu bishamadukije cyane kuko ngo ibishashagirana byose ntabwo ari zahabu warebye iriya nzobe uravuga ati inzobe ngomba kuyiturubika inzobe ngomba kuyigarurira kabisa ni ukuvuga ubundi biterwa n'urukundo wowe wifitemo ubundi biva mu kintu kimwe kandi icyo kintu nyikubwire ntahanganye yavugire byose ubwonko ukuntu bukora ni dufite ibice bibiri by'ubwonko hari conscious mind akabaho na subconscious mind muri subconscious mind harimo ikintu bita paradigm urumva nuvuga ngo igihe wari ukiri umwana iyo paradigm yawe nicyo gihe yiyubakaga ariyo ibyara emotions zawe urugero tuvuge ngiye gutuninga wenda kuri radio Rwanda hariho nk'indirimbo wenda ya Jay Polly n'urugero ndi gutanga yego
kuko njyewe nakundaga Jay Polly birenze n'urugero bitewe n'indirimbo yagiye ankorera mu icyo gihe zigatuma mukunda bikaba byarafashe mu bwonko bwanjye igihe cyose numvishe iyo ndirimbo ya Jay Polly mpita ngumisha aho ngo ko feelings bitabihuza n'urukundo rukahita resulta zikagaragaza rwa rukundo nkunze yanuza ku buryo nshobora no kubyina iyo ndirimbo ndikumva bitewe n'iki bitewe nuko byahozeho muri subconscious mind yanjye muri paradigm yanjye habone kuzagerageza gupenetra kuri message ibyo bivuga ngo yaza kubyumva n'urukundo buretse wumve n'urukundo buriya uburyo urukundo ruteyemo ni mwibyo maze kuvuga haruguru nuvuga ngo ukunda umuntu bitewe n'uburyo wakuzemo nibyo wabonye urumva ni mbese nibyo wahuye nabyo byose byose biragenda tuvuge nkareba nk'uyu nguyu nkavuga ati uyu muntu ndamukunda mukunze kubera iki ntago mukunze kuko murebye ntago amaso ari yakunda hakunda ubwonko ubwonko bukahita buhereza subconscious mind subconscious mind ikahita ihuza na za feelings z'ibyo wowe usanzwe ukunda niba usanzwe ukunda abakobwa bikwije abakobwa baciye bugufi bakobwa batari abantu ngo bashamadukije cyane batari abantu mbese wenda mvuge b'inshinzi urumva batari abantu nyine ukunda nyine abantu boroheje mbese muri makeya batuje icyo gihe ubonye uyakarite kuri wa wundi ugasanga ibyo byose arabyujuje ariko wenda akantu kamarere karanze ariko ibindi byose warusanze byujuje yego hari ukuntu n'ubundi za feelings bihuza ukumva ntari bi gusuka musaba koko kantu byibura nako yagapunguza bikarangira kujya mu itemu huze ijana ku ijana nuko nguko biba bimeze ibyo byose uragiye ubirengaho ubyorosaho udukubita story yuko ngo wa mukobwa mwakundanaga burya ngo waruze neza ko afite abana babiri mu cyaro kandi yaramaze kubihakana iyo page ndakubwiye ngo yavuye ubabarire kuri iyo page iyo nyine kuri storuma cyangwa se kubita n'umubano yakuweho ye wenda bashaka kureba kuri iyo page bagende bareba aho byavugiwe gusa twasezeranye ko iyo page tugomba kongera kuyigarura njye yo nemereye umuntu ikintu ntabwo nshobora kugihindura niyo wa umva niyo wa wamprovoke inshuro ijana ku ijana ndabona nabikunze cyane uburyo bari gushaka kumuprovoka nabo bakahita bakata bavuga ati twarumvikanye ibyo bintu byararangiye ntabwo yanyibye cano nenagize ugahinda ka cano k'iyo ndirimbo yari yaprodinze urumva wenda nabyo tubijyeho gatoya iyo ndirimbo ukuntu byagenze yaprodinze ra coconut yanjye urumva twumvikana ko nzaprodinga iyo ya FPR ngiye kumukorera urumva yo nayo namwemereye apa niyo bakiti yamwemereye iyo bakiti yamwemereye sinigeze nyaproding nta prodings yo ngiye namwemereye ni njye wayimuhaye ndayimwemera ndayimukorera ndayisoza w'icyo yakoze cyokora aba diaspora bohereje amafaranga ya video video ikorwa n'uwitwa MK MK arangije arayima kuko abizi ko ari njyewe wakoze iyo ndirimbo kandi azi ko shere wajya atazi ibintu byerekeranye n'ibyo by'imbuga n'iki bagatiganya umwohereza uriya niwe uri buyimuhereze nyine igihe ari buyikenerere n'uri yatu arayimanye nda ya prodinga ndayimubwira namwe ati na ya prodinze urumva iciyemo ukwezi maze ukwezi ndamwe ati na ya prodinze namwe muze ku ya prodinga naribi sam gakire ni umwa prodinge nawe yaje ku ya prodinga noneho sam gakire aza kudusanga iyo kukagugu aratubwira ahitabwira sheri wanjye nyine namwe ati ngo yangu uyu muntu ngo batumye baguharira use content nibiki nibiki ndamubwira ati iyo use content watubabariye ukayitwereka use content yaje kuri channel ya Vava ndamubwira ati watubabariye ukayitwereka ko biri ibintu byoroshye kufite password muri phone ko ari ibintu byoroshye katari ngo tugende kureba kuri machine cyangwa kureba hehe ngo ya ngo wapi ndamureba ndamubwira ati iyo mikino ntago nyikunda niba ibintu bivuze twereka ikimenyetso kigaragaza ko ibyo bintu uvuze ari byo niba nta kimenyetso nta cyabaye ubwo niho izo ntonganya zavuye bivuga ngo samugakire abirimo niwe ubiri inyuma none wumva ikintu kirenze utanabizi kubikoresha cyane cyane yewe shere wanjye ntaga ararengana ararengana yasembuwe na samugakire samugakire managing account ye managing account ye urumva yaherekare ibaze shere wanjye yagiye abimbwira akambwira ati ariko wowe kumaze kugera amadolari 120 itamaze n'amezi nangahe kukivava nakina afite kuki njyewe ari kumbwira ati ngo nta mafaranga arageraho n'ibiki kandi ifite abasaba 14,000 ngiye ifite abasaba 5,000 urumva mbese aho urabyibaza ndamubwira ati uzamubwira guhe access ijye muri phone yawe wowe ujye wirebera nzakwereka uburyo uzajya ubireba uriya amadolari yagezeho
umubwira ati ayanga nyine ko tuyabikuza cyangwa se nyine ko amanza kiyongera urumva ibyo twe twabyumvikanyeho mbere niba yaragiye akayimubwiraho wenda asambwa kera kayitarakara akavuga atarashaka kunkura ku mugati nibiki nibiki akahita amubwira ati ahubwo ndore ya mafaranga nta nubuza yabona ngo cyane barayifunze niyo reuse content bayeho na mezi atatu babayifunze ibizongera igakomeza ntago ibintu bibaye zero nkuko yabimubwiye bivuga ngo vavarirwa mu mibara atabizi arirwa mu mibara atabizi amakosa naya sambwakire none se nkawe ko nzeza kubimenyereye niyugeze umushyira kure cyangwa se muri kakagoro wamujya mufata ko kuganira we nawe ubwira ati wa ama access umunsi byararangiye nyine wo sambwakire anze kuyitwereka mani bahita mbwira ati nise katayitweretse buriya ku ruhande nyine ubura ka batayitweretse buriya buriya yashaka kugaragaza iki buriya muri makeye urumva ndamubwira atapo rura namati kureka nigendere naragiye mu gitondo cyaho nibwo cero wanjye yese ajya gukora ikiganiro ku rugendo hariye urumva yagiye ahita amushyiramo ibindi bintu nahavuye amubwira ibintu bitaba aramubwira ati ye ibiki dore ibyishingi yaraguye mu kiye n'ibiki abyikuraho kandi ariwe muhemu ariwe muhemu ahubwo umuhemu nuriye ngo nawe tufate azugende umve kiriya kiganiro cyanjye njyewe nawe je mvuga ibihari vuga ukuri birarangira kandi itonze ntawe natutse ntawe nabwiye nabi ko njye ngira uko nteye ntabwo mpacaka kwica reputation yanjye ngabantu wenda bambone ibindi sura itari iyo iya nyayo njye wondiwe nuwo nguwo ntago wamvuga nabi ngo simuvuge nabi urumva kuri isi kandi nta muntu ubaho wavugwa nabi ngaceceke niyo waburikize niyo waburi babagabo harya ba fake bari aho ngaho batazi niki ntago wakemera umuntu kuvuga nabi ngo ugende tubirangirira aho ngaho nawe urazi uko excuse ukavuga ati ariko nubwo yavuze ibi ngibi iyo aza kuba yavugishije ukuri byari kuba aribyo ariko ntiyigeze avugisha ukuri bikarangirira gusa twarabikemuye ngiye hagati yanjye nawe nta kibazo ikindi namusaba yambwiye ati genda ubwire sama guhereza access kuri phone yawe urumva ujye wirebera chano yawe ibyo bintu byo kuza kubeshya beshya ibintu urumva ubyereke cyangwa se ubyereke n'abandi niyo ngiye utabinyereka abandi bo barabasobanukira bakubwira ati bimeze gutya turabona uvugize aya madolari turabona bimeze gutya naye ibyo kuza kubeshywa hariho indirimbo zirenga zingahe zagiye zigira ibihumbi magana abiri ibihumbi magana atatu kuri chanoyi ubu se nazo zinjiza zerura ubwo nazo zinjiza zerura nibyo ndi kwibaza nyine nanjye ubwo nabyo birashoboka ibyo bintu chani iri hafi kumara umwaka wose njye imaze amezi atatu imaze kwinjiza ibaze amadolari ijana na makumyabiri narenga urumva none we imaze igihe kingana gutyo ntirinjiza ihise ngo yicwe ngo nari use content ngo ya video nawe ngo utambuke ngo ibaye ngo zero nanjye ubwaje nanabonye niyo use content ngo abinyereke yabanje kuvuga copyright niyo yaragize ngo nanjye ndinjije ndamubwira ati copyright ndamubwira ati copyright rero kuniza ni njye wakabaye narayiguhaye njye rero sinayiguhaye ni njyewe wari kumuha copyright singira ngo urabizi nawe yego ndabizi ahita avuga ati ngo oya ngo ni reuse content ngo yandi itanga na YouTube ndavuga ati nta kibazo twereke kuri telefone yawe nzi ko ufite access kuri phone yawe yitwereke tubirebesha amaso yacu tuvuga ati nibyo koko nese mbwira ati ngiyewe aka kanya nuyitwereka nkabona ikosa rivuye kuri ngiyewe rwose umva ndemera kwishyura buri kimwe cyose nta kibazo ndanabisabira imbabazi yewe n'imbere y'abanyarwanda ngiye mvuga ati narakosheje bimeze gutya na gutya ariko se yarayitweretse ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo ahita asigara ari kumushyiramo ibindi bintu by'ibitamenya ngo urabona ngo uri yango ibintu byinshi urumva ashaka kugira ngo amukriyetingire ngo ntuzige iri bwinjize byatari ngo nidushwara ngo biri bwinjize mushwana nibwo biraza kwiye nibwo ari buze kuza guhembwa ngo niranoza ngo iri buze kuva nuko yaza mushuka cyane ibaza ngibyo nawe nawe tegera mikoro nawe uriya bitewe nyine nuko umuntu tuvuge wenda turi inshuti ndi wowe nkorera wenda kuri chano yanjye ubyumbwiye mbampatirizwa kubyemera kuko niwe ufite access ibintu byose urumva we sinamurenganya rero uwo ndenganya ninde sambwakire sinamuhamagara vava ngumva icyo abivugaho oya ntago ari ngombwa kano kanya ntago ari ngombwa kuko dufite ukuntu twavuganye ntago ari ngombwa nashaka kumpamagara wenda numve kuko bimeze niba mwara nasanye n'imbabazi oya agera ijambo nakubwira ndumva nta kibazo Claude ariwe waje kutwunga karadusengera nese nkamuhamagara ari ikibazo oya ntago ari ngombwa ntago ari ngombwa kubera ko niba
niba nge naramubujije kongera kumuhamagara mu biganiro ntabwo ari ngombwa ngiye ngo none ngari ngituma bamuhamagara mu biganiro ntabwo rero byaba ari ngo naza kumuhamagara ku ruhande we numubaze ntacyo bitwaye ariko bitari on air ntari bitubanya amahoro ni inshuti yanjye rumva nta kibazo dufitanye ibintu ni amahoro nta kibazo ibintu biri mu murongo muzima Amen. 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 Unize neza ko mugiye gusubira mu mubano bigiye kugenda gute? Bya nyine umubano uracyari polampola ni process nko nyambivuga turacyari kwiyunga ijana kwijana. Kugira ngo hatazagaragaramo ikintu cy'uburyarya. Bese turi kwiyunga bya nyabyo. Ibyo niba ngombwa tuzabyereka abanyama nibita n'abangombwa ntituzirirwa twongera kuko ngena nabivuze ara ku Gasaro TV. Ndavuga ati mwirirwa munshinja gutwika. Abantu bose muri comment ngo cyangwa ngo nagatwiko ngo cyangwa nagatwiko impamvu muvuga ko ari agatwiko nuko tuwe twaje kuri kamera yego rero yanavuze ati ibintu by'urukundo rwanjye nawe tuzabishyira ku ruhande ibyo byakaba igihe cyose byaje kuri kamera byabaye agatwiko nyine kandi mwemeye no kubivuga ko ari agatwiko kuko niba twaje kuri kamera twaje gutwika nyine Hano ikiganiro amaze gukora kimaze isaha imwe. Kugira ngo hari amagambo arimo ubanze wumve. Urugo nabashakanye arambira ngo ni impene. Kirambabaza. Iyo ntunamye se numva mbabara mu nda. Iyo ntunamye se numva binjira simbi shoboye. Ariko we guhita ufata inzira ngo ugize gutse. Iyo tugeze mu gihe cyo gutera akabariro se cyangwa cyo kubaka urugo nabashakanye arambira ngo ni impene. Kirambabaza iyo ntunamye se numva mbabara mu nda iyo ntunamye se numva binjira simbi shoboye ariko we guhita ufata inzira ngo ugize gute utandukanye n'umugabo yarambwiye nyine ngo meza kumaza arambwiye ati umugabo wanjye areba amaporono hari indirimbo za Bruce Melody yabonye ngo abona Shadibu ngo ahennye kuri televiziyo ngo ubwo nanjye bambwira ngo mpene nka kuri Shadibu ngo yabaga henne none se wagiye uhena nyine nawe ukabyiga ugahena iyo ureba Shadibu ko yabikoraga nawe ukabyiga ugahena nyine nawe ugahena ukaguma ukubaka urugo urushenye guti nawe ufite gahunda yo kubaka rega uramureba ukamumenya urumva umusore ufite gahunda yo kubaka ntabwo afite gahunda atereta imyaka myinshi atereta ingahe umusore ufite gahunda yo kubaka atereta igihe gito nk'amezi nk'abiri ntabwo atereta ngo aranzi nk'amezi nk'abiri muhahita mubana amezi nk'abiri atanu gutyo uwo mujya mu murenge bafatire gusa amezi abiri waba umuzi neza ese ubundi kumenya umuntu ni ukugira gute umuntu ni mugari ntibazakubeshye ngo umuntu uzamumenye umuntu ni kamere hano ariko hano mfite utubazo nka tubiri inkuru naje kwiyumva ariko numva ko atari wowe wenda yavugaga numva n'undi muntu ariko nshaka kugira ngo nkubaze hari ikiganiro mwigeze mukora cyangwa se hari ibyo nabigeze yitangariza mbere y'uko bino ino kesi y'uyu munsi itaraza avuga ati nubwo akunda kunkoresha vidata ariko abashaka kugira ngo nyine nigire nk'umusireyi kwini niba ari ukwambara imyenda migufi nyambara ataratangiye kuyambara imyenda migufi nuwego n'ubu ntabwo hajemo agasirimu wenda ukuntu arambwira ngo nambare ngo ngwiki ngo nambare iki yari yavuga ngo nyine ngo video ngo bituma ngo abantu bayireba ngo bikagira gute we biriya bintu wabikoraga mu buryo n'uburyo bwa business kandi wishekera kuri vuba kandi ari sheri wawe oya ahubwo wenda wambeshyeye ku kintu cyerekeranye n'ibintu by'imyambarire jyewe nakuranye n'abasilamu cyane yego urumva abasilamu ngira ngo urabizi bambara bikwije urumva kugeza ubwo noneho n'amaso bahisha ibintu byose bagasigaza amaso gusa yego urumva rero icyo kintu ngiyewe cyankuriyemo mbona ni ibintu byiza mbona n'indi bintu by'agaciro kuruta kugenda kwambara icyo bitanga impenure urumva ku buryo ugera naho amatako yose agaragara cyangwa se agatuza kose kajya hanze ugasanga ni ibintu bitari byiza biri bibuze guteza ibibazo abagabo runaka bitume wa muntu ahinduka umuntu w'umusambanyi nubwo ashobora kuba atari umusambanyi kuko abagabo benshi aracaho bamurebe kuko ubundi hari ukuntu Imana iba yaraturemye biriya bintu nabwiye ngo birimo rikuruza hari ukuntu ubona umukobwa aciyeho n'uburyo yambayemo rwose uko waba umeze kose waba uri padiri waba uri inama y'Imana yabyafiteho byakoze urumva bifite ahantu bise bikoragire bitewe n'uburyo umurebyemo n'iki urumva rero ku rundi ruhande ntabwo biba ari sawa tu bigusha abantu benshi nyine ugasanga umugabo w'abandi uramugushije yari ifitiye umugore n'iki ugasanga dutaye muramugushije urumva rero nibyo ndi kukubwira urumva ku ruhande rwanjye ngewe sheri wanjye ntabwo nigeze nifuza ko yakambara ibintu bigufiya cyangwa se ibintu bitari sawa nyine tu ahubwo icyo namugumye mu mvuga ati icyo namukundiye ngewe namukundiye ko yambara akikwiza buri umuntu wambara akikwiza
kurundi ruhande bari sawa byatari kuki indirimbo cyo indirimbo ikintu namubujije ahubwo nuko muri commentaire bagiye bavuga ati kuki akunda kuza afite telefone mu ntoki ugasanga ari kuririmba afite na telefone mu ntoki ngende uyirebe urasanga yafite telefone mu ntoki ako kantu kongine niko namubwiye ati telefone za tuzishyira hasi ubundi tubone kugira ute tubone gukora ibyo dukora nibyo gusa nabindi harakandi yakomoje ravuga ati umusore mushobora kuba mwakundaniye kirenza amezi atatu cyangwa se atanu atabaye afite gahunda yo kuba ku rugo atu umusore yawe yagize ute ngaba mwamaze kugusezera cyangwa se mwamaze gukora ubukwe kandi we mumaze igihe kirenga amezi reka avuga ko ari hejuru y'atanu oya nana atanu hafa kandi nta gitekerezo turumva cyangwa se twumva ngakanunu uko wenda ushaka kubenda mugiye gukora nk'umurege ushaka kubenda mugiye gukora imihango yindi y'ubukwe itandukanye wowe urabura iki cyangwa ntago uri sereye nk'uko ari kubivuga ya ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo buri wese agira ukuntu apanga ibintu bye kandi ntago abantu baza ngo bamupangire urumva ntago abantu bazaza ngo bampangire ngo ugomba gukora ubukwe iki gihe ugomba kubigenza gutya wowe uzanemo ni mechanism de defense urya ako byo ni ibintu byumvikana umuntu w'umugabo hava akagera president yivuze neza ngo ni intare iyoboye izindi ntare n'umuntu rero umugabo mu rugo rwe kenshi na kenshi aba ari intare mu rugo rwe urumva icyo kintu rero tuvuge niyo uri umugabo ushaka gushaka umugore still ni wowe ugomba kugira ute kupanga uko bigomba kugenda ntabwo ugomba gupangirwa n'abandi bantu ntabwo waba uri intare icyo gihe upangirwa n'abandi bantu nuvuga ngo rero muri plan zanjye muravuga ati biracyari muri process iyo process mitegereze ntabwo birenga amezi arenze angahe bitaraba ubwo bivuga ngo dushonje duhishiwe mushonje muhishiwe wumva bitazarenga ryari nibura urebye skeja yawe cyangwa zukareba ako kantu bita mvuga ati ntabwo ndimana ngo project bitendeba mu myaka iri imbere ukuntu bimeze urumva ku giti cyanjye ngewe kizere kirahari ariko hari ibyo twumvikanyemo bitarajya muri fresh ngo bijye ku murongo nimara kujya ku murongo nanjye nabanye nubwo bufara ntago buraboneka ntago buraboneka mese ngene nirarira ngo mfite amafara ibaze nawe no kubita imyaka ine nka platine umukobwa arangira aba umutwaye ugiye kuvuga ngo agomba kuba azagenda n'undi ngo yagomba kuba yagenda ntagaruka ngira avuga urumva ibintu byose nyine buri muntu wese afite uwe mfite urubavu rwanjye niba urubavu rwanjye rero ari vava shari uko byagenda kose azaba kandi uramaze kudukonfirima urumva ko nyine uko byagera kose azaba abahita nari mu chapitre niyo tugezeho ntitugomba gusoma tukazategereza umwandiko niyo turi bugu ubu nawe uducurika yevuga ukuri guhari nkunda kuvugisha ukuri buriya ndi umuntu utagira ubwoba bwo kuvuga buriya mubwira ijambo rimwe cyangwa umubwire interuro y'amagambo nibura atarenze makumyabiri ubaje ijambo rimwe ijambo rya mbere niryo rya mbere niryo ry'ukuri ijambo rimwe namubwira ko mukunda kirabona kandi shawa mfuraho I just love her that's what I can say ibyo ntabwo yabyumva yabyumvise yagiye amaze kumenya ibintu byinshi cyane ibintu wafata umwanya kandi umukobwa yabaye umusirimu havezi kuko nk'ubu nshobora guhita mubwira ngo arambwiye ngo arabwiye ngo I just love her cyangwa I just love you nawe agahita ansubijemo atavuze ngo iki wapeta byumva wamushije kumuhamagara love arayizi wamushije kumuhamagara wamuhamagara behind the scene uyu munsi rero ugiye mu biki kugira ngo tubone no kugira ngo unasohore ikiganiro cyacu tubone no kuganya kugira ngo tukubohore ya uyu munsi oya reka mvuge inkuru itari nziza umuntu witwa Frank Tamari sinzi niba mumuzi Frank Tamari nabonye inkuru yuko yitabye Imana azize igitunu uriya ni producer mwiza niwe wakoze indirimbo amahirwe ya nyuma niwe wayicuranze ya The Ben niwe wayicuranze Lick Lick arayimasteringa arayirangiza mbese indirimbo nyinshi zabaye mega hit muri kiriya gihe zacuranzwe na Frank Tamari indirimbo nyinshi za Dream Boys uhamagaye platini ngira ngo nawe ngubu kano kanya yababaye cyane bitewe niyo nkuru yumvishe Tamari ni umugande ntabwo ari umunyarwanda umugande wari uzi gucuranga umva bimwe bya mbere mbese yabaga inaha muri iyi minsi yafiriye mu bitaro by'i Nyarugenge yego
Imana imuheruko ridashira ya nibyo ubu ngubu turimo nyine turimo kumutabarizi wabo ntago arayemenye wabo nabakire bitabaho ariko umwana wabo nyine nubundi baramenya ko yanapfuye menye ariko nyine turi kumutabariza tuziko biri bugende neza nawe waciye mu biganza bye ahubwo we yaciye mu biganza byanjye no kugira ngo wemere 2012 nyuma riklika kimara kugenda hanze ninge twese dukorana muri studio yanjye aho bita igikondo ari muri Maximum Music Entertainment niyo ari studio yanjye yaraje rero turakorana ari umupianiste wanjye nyine tu ari no mubanyigishije piano gusa yakoreraga muri company yanjye ako numva akasamutwe kuva kera uyu kuki ngo ndo kera cyane nazanye bitwa ba Macdi bavanye Kenya mu icyo gihe urumva dukora nabonye naba DJ bi batangiye ba DJ bi barabose bari abantu banje n'abantu twakoranaga muri studio yanjye ngo yatire twanajyanye Kampala buratwa ni oya n'umugore we Dabisho yahoze ari umugore we yaranamufungiwe none no kugira ngo wemere ngo iki yamuteye inda ataruzuza imyaka DJ B yatiriteraga na Dabisho DJ B ariko uramuyobewe muri za Monfa ya 2010 sinacyo gihe yamutereye inda 2010 ataruzuza imyaka DJ B baramufunga amufunga amezi atatu nyuma amusabira imbabazi bigeraho agisohoka nibwo yahise ajya Kampala nyuma aragaruka 2013 nibwo twakoranaga muri studio yanjye nyuma nanjye 2015 nahise njya kwigira Kampala njyana na studio byose ngenda turagenda dukorera imiziki twakora bitwa ba Scorpion abitwa ni benshi twakoze indirimbo nyinshi hariya mu Bugande nge na DJ P hari n'ingoma yitwa Kirima Amateka okusitukano zina ya Chameleone irani DJ B wayicuranze muri Monster Record ya hariya Kampala so urumva ya twarakanyujije birenze n'ubu turacyakanyuza ku mateka ya kera uzabamagare zero muziki uyu munsi na DJ Bihano tugende tubabwire story za kera zose aba producer abagiye bazira ibintu ngo by'amarozi bakagira uta abagiye bazira ibintu utamenya none uyu munsi uri gutita Doni Mbogosha nawe wanza warasebye oya je ubundi wo gushima mu mushime njewe hit nagize kera ariko ubutereta abantuza ba uriya mugore wanuza wa Riderman batabashije gukomezanya no oya habisi oya reka cyangwa ugatereta abantuza saba bateta sandara njewe nakubwiye ndi amaso ntagari yereyo hareba ubwoko uyu bwoko bwagiye nibwo bwagize icyo bibona hari ntagari amaso yarebye bakurinda imbogo urebe shaho urebe Dabisho ahantu ari shaho ntabwo dore ari kumwicisha umutima Dabisho urabeje muziranye gute Dabisho we Dabisho twamusuye rimwe turi Kampala yabaga Mukono yabaye Mukono hariya Kampala ni kumwe na DJ B 2017 icyo gihe Dabisho yari atarajya hanze za Dubai yabaga hariya Mukono nicyo gihe twamusuye rero tugiye kureba Ivan nyine umwana wa DJ B kuko DJ B twarabanaga mu nzu nyine twari dufite aka apartment gatoya dufitemo studio n'icyo ariho dukorera ya twarabanaga mbese rero yashatse kujya gusura umwana we twagombaga kujyana nicyo gihe ngiye naboneye Dabisho gusa ubwo story wongeye kumubona mu Rwanda nongeye kumubona ejo bundi ava za Dubai yarakoze umuntu witwa Nuza Eric wo kuri MIE niwe wampamagaye ngomba wari gukama nimero ya Dabisho ndamubwira ati ayo makuru wayakuye ngenziranye na Dabisho koko ndamubwira ati iyo ukoze umugabo we turaziranye reka nguhe umugabo we mwivuganire arahita aguhereza icyo gihe na biriya byari bitaranatangira urumva nyuma yahise avugana n'umugabo we aramubwira ati niba umushaka uzaza undebe nimero nzikwihere live n'ibiki ariko DJ bababwira nyine urumva nyuma nyine DJ B nibwo baje kumuhamagara agera hari abakatira byanga kubahereza izo nimero mbese byinshi si ngombwa ko mbijyamo kano kanya birangira bariya bamuvuyeho ntibanamukoresha n'ikiganiro ngira ngo ntakiganiro mwabonye na Kigali yigeze akorera hari ariko yagomba guhita agikorerayo baramushakaga nuko nguko bimeze noneho nyuma numva biratangiye birabyayaga ejo bundi numva ibintu byinshi nagiye kuvuga bibi cyane bitari byo kuvugira mu kanwa k'umuntu muzima numva birasaze nyine uko murimo kwiyuburura generation za 2019 hagati aho muri kuza gukora amabaro uyu munsi subizi
icyo bitakwiye umwabaye bato nabonye nanuza na DJ Bino ari kuzavuga wabonye ku DJ bari ubwana abaye abaye neza da neza DJ Bino azasaza je namonye ndumirwa DJ Bino udabwita sogokuruza ariko ntaje saza ibaza umuntu watangiye music 2004 na kane nibwo yatangiye yakoreye ba Rafiki yakoreye ba Alex Dusabe irandirimbo ya Zaburi ya 23 iriya ngo uteka niwe munye ingeri wanje sinzake DJ Bino yikoze ngira ngo urayizi ni ya 2006 ndayizi kandi umva sound ifite umva uburyo ifite DJ Bino mubi cyane DJ Bino mubi urani dufite nabyita nka timu yanjye nawe hari uburyo duhuzanye ibitekerezo tugakora ibintu byatanje tugakora amahiti ya danje hari n'ingoma shyashya dufitanye yitwa Rosalinda ndaza ku premiering ni mugoro oya ejo mu gitondo saa moya niho nkunda kwa uploadinga nge mu gitondo ariko subwo n'ubundi bwo n'ikigani bwo kizagira tuzahita tuyishyira muri nuza ehe uzatuyipinira aha kabisa manzi zamuke byatari oya uzanume nakagaruka uzanume no kuri story za kera Gere story za Bali Click story za Parkson bila Parkson ishti yanje magara kabisa twarabaje urumva za Babli ke the Bible Killer ubivera muri ero cyakundi muntu ndi muntu cyakuzagana n'umuntu bita Eliud Victory eh urabona ntago twakunze guhura cyane ntago twakunze guhura cyane naye kabisa n'umuntu gushakisha urakunze ko ari za nyambirambo kandi twebwe crew yacu yabagiri za gikondo kwa diplomate na bandi bara bose ari abantu banje ba Nur Nur Fasasi Dr. reka gushimire kandi wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu nizeye ko n'ubutaha buratsonye tukaganira ndahari kabisa thank you so much ciao ciao